nyine ariko njyewe rwose kugeza ubu nta nshuti ugira? uri agahinda kawe ka buri munsi uzi ibyawe rero uwo ntawe. Ariko se iyo urebye ubona mu buzima bwawe ikintu gikunze kugutera agahinda kurusha ibindi byose ari iki? Ndaryama nakumva bindenze nanjye sinzi aho bituruka ndarira. Iyo maze kurira nyine numva muri njye nduhutse nkahita nsinzira. Ntangiye kugumirwa. Oya ntabwo wagumirwa, uracyari muto nyine. Ariko ntawe nyine kubera iki? Ntabwo mbirizi. Papa wese mujya muvugana? Yaba atakwemera se mukavugana? Ujya muhura se? Imyaka icumi irashize. Wumva umutima wawe hameze hate? Amaze kwiyakira ko mfite umubyeyi umwe. Ubu ni ukora ubukwe ntago azaba ahari? Ntago bibaho. Ntago bibaho. Ntago wamutumira? Oya. Yasa nk'iki? Papa wawe. Wapi? Zaburi nshya. Abakunzi ba Zaburi nshya, turabasuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Ushobora kuba uri mu Rwanda cyangwa se ukaba uri hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda, nkwifurije kugubwa neza. Amahoro Yesu atanga abane nawe. Ni plaisir ntaganzwa ukuramukije. Hanyuma ntabwo ndi njyenyine, ndi kumwe n'umukobwa mwiza cyane nk'uko muri kumureba. Ndi kumwe na Ernest kuri kamera. Ndagira ngo dufate umwanya tuganire. Ariko impamvu yo kuganira rwose aba ari ukugira ngo abantu twongere twibukiranye ubuzima bwo mu isi, twibukiranya n'uko inyuma y'ubuzima hari ubundi buzima bwiza cyangwa bubi. Sibyo? Siko kuri? Ndagira ngo rero usuhuze abantu, ubibwire, numara kubibwira hanyuma tuze gufata umwanya tuganire. Ndabasuhuje, amazina yanjye ni Uwimana Ariane. Ariko abenshi abanzi nanjye iryo nizeho cyane ni Isimbi. Isimbi, yego. Reka ntangire nsenga Imana hanyuma tuze kuganira. Kandi nzi ko biri buze kugenda neza cyane. Mana ndagushimiye cyane mu izina rya Yesu Kristo, ngushimiye umugisha uduhaye, ngushimiye ko utwemereye kuganira na Isimbi. Unyemerere uze ubane natwe kuva dutangiye kugera dusoje. Turifuza kubona ukuboko kwawe, turifuza kubona ineza yawe, turifuza kubona utugira neza. Ikiganiro kibonekemo Imana hanyuma haba twebwe turi kuganira tucyungukiremo n'abadukurikiye nabo bungukiremo mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Isimbi, umuntu akurebye mu maso ukuntu wambaye arabona usa neza. Murakoze. Sa nkuzama mikorofone neza. Murakoze. Murakoze rwose, nawe urakoze cyane. Umuntu akwitegereje kandi abona nyine ukiri mutoya. Ufite imyaka nk'imyaka ingahe? Ufite nk'imyaka ingahe? Ufite nk'imyaka ingahe? Ntabwo nabimvishe neza. Ufite nk'imyaka ingahe? Cyeka ni inkuru y'amikoro. Mfite defo yo kwibagirwa cyane. Cyeka ni inkuru y'amikoro. Kuriyo nta kibazo. Uzi ko umuntu atabibona, ntabwo umuntu yabimenya ko rifite. Ni neza y'Imana kabisa. Umuntu akurebye yabona ufite nk'imyaka nka cumi n'ingahe gutyo? Wende bavuga ko narengeje makumyabiri. Sha kabisa. Umuntu akurebye abona ko nyine ukiri mutoya cyane. Urase no kubera iki? Ni neza y'Imana nyine nk'uko ubivuze. Buriya. Nifuje ko tuganira ku buzima bwawe wanyuzemo. Wambwiye ko ubuzima bwawe wanyuzemo, ubuhamya bwawe butangira ukiri kuvutse. Ndagira ngo uduherere kuva uvutse, wenda ibyo ubasha kwibuka cyangwa se ibyo wabwiwe, twumve inzira igoye cyangwa se ikomeye wanyuzemo kugeza uyu munsi wa none. Njyewe ibyo mbasha kwibuka rero nubwo mama yabyaraga murumuna wanjye, yamubyaye nyine ntabizi, sinari nzi n'uko batwita. Nagiye kubona mbona uruhinja, ndamubaza se mama runo uruhinja ni urwanda? Ngo ni urwanjye, sinabyitaho. Urabigenye nyine
urabizi ababyeyi babyaye aba bakeneye igikoma, bakeneye ibiryo, ibintu nk'ibyo nyine nk'umuntu wabyaye. Ibyo rero ntago yigeze abibona. Arangije afata umwana amushyira mu mugongo, ajya kureba papa. Papa. Niba batarumvikanye, niba byaragenze ugute, mama yaragarutse. Agarutse, papa azamukurikiye. Mu yandi magambo, wenda ntawe uciye mu ijambo, ni ukuvuga ko mama wawe wakuze ubona atari kumwe na papa wawe. Yego. Nuko bazamukurikiye, hari nka saa kumi n'ebyiri byo ndabyibuka. Batangira nyine bashwana bashwana, bimwe by'ababyeyi bigera aho barwana. Byageze aho barwana nyine. Barangije papa afata murumuna wanjye. Aramujugunya. Hari uruhinja. Ego, nkuko waba uhagaze nyine ugaterera umwana hariya. Ibyo narabyiboneye n'amaso yanjye. Twirukanka rero tujya guterura umwana, hari hari n'abantu hafi aho nyine barabakiza. Birarangira. Ubwo nyine mama akomeje kubaho muri ubwo buzima bugoye, ari wenyine, ari i Kigali, nta kazi, nyine ni ubuzima bwari bugoye cyane. Igihe nyine agusa nyine, igihe cyaje kugera abona akazi, bisa nk'aho byoroshye mu gakeya, nabyo bigeraho birahagara, nyine bikajya bikunda bikongera bikanga, bigakunda bikongera bikanga. Igihe cyarageze rero tujya ku Kibuye. Yego, hagati aho ngaho, niba ubyibuka neza cyangwa mama yarabashe kubikubwira, papa wawe yabyaranye na mama wawe abana babiri bose, yaba wowe na murumuna wawe, ariko batabana? Turi batatu. Muri batatu ariko batabana, cyangwa bari barabanaga baza gutandukana? Urumva njyewe mvuka ntabwo mbizi. Ariko ibyo nzi ni uko yabyaye musaza wanjye babana. Muri kumwe? Umusaza we mukuru. Niwe mukuru. Barabanaga. Njye rero sinzi niba naravutse babana cyangwa se batabana. Yego. Njyewe mu mikurire yanjye no kugeza amenya ubwenge sinigizemo na tubana. Yego. Nubwo yageragezaga kuza yarazaga uyu munsi nyine akahita yongera akagenda. Rero ntabwo nigeze mbona mbana nawe kugeza nyine ubwo tugiye ku Kibuye. Yego. Mujya ku Kibuye rero, ubuzima bwo muri Kigali bwanze buranga. Mama wawe yajyanye na musaza wawe nawe ndetse na twabanje kujyayo turi abana gusa. Yego. Mwa mu gihe twari tugiye ku Kibuye nyine kwa nyogokuru mwa musaza, urabona inaha papa yari afite amazu arayagurisha, donc yari ameze neza, yari afite ibintu. Ina n'ubu n'ubu nyine ameze neza, n'umugabo ufite amafaranga, icyo yabuze ni umutima. Mama yavuze ati rero dore hano ntabwo uri gukunda kandi muri kwiga kandi Kigali guhinduka umunsi ku munsi, mufite kujyayo kugira ngo na hariya afite atazagurisha mugasigara noneho Kibuye nyine. Niba ngo Kibuye yari afite amazu naho. Yego. Twaragiye. Gusa ubwo rufite imyaka ingahe ku buryo mama abohereza muri mwenyine? Musaza wanjye ari mukuru. We yari mukuru. Waranduta. Akurusha ingahe? Itanu. Itanu. Hanyuma murumuna wawe ukamurusha ingahe? Irindwi. Irindwi. Yego. Nuko turagenda, bimenye ntiyabyakira neza, ashaka nyine kuza kudusohora mu nzu ku Kibuye nyine. Yego. Urumva twebwe twagiye mu yatabamo, abimenye ashaka kuza kudukuramo. Nawe icyo gihe yari ari ku Kibuye. Urumva we yagurishije inaha asubira ku Kibuye. Abaturage nyine baraza baratuvuganira, avuga ati ababana n'abawe wibahaka nawe wibatererana baje iwabo. Nyine nk'uko nabivuze aratwihakana cyane, aratwihakana, biba ngombwa ko azamo ubuyobozi arabyemera. Bitangira nabwo atemera mama, nyuma nabwo aza kumwemera. Nyine rwa rugendo rutoroshye pe, rwuzuyemo amahwa n'amacupa byose. Igihe rero cyarageze mama kwa wari warasigaye inaha kuko yari afite akazi, akazi ke karahagarara. Gahagaze nyine aradusanga, araza turabana, kajya nyine bigira
nubundi akajya ahoraza akavuga ati ego aje kubatesha nzabica ntabwo mbazi amagambo menshi mabi cyane nge rero ndangiza primaire nibwo na nyine nayo sinzi nayo i Kigali mvuga ngo nje kwiga waje kwiga secondaire yego kwiga nyine ntibyakunda bidakunze urabise nyine uba ahantu ntiwi utiga sinago nyine ngiye nabifashe neza ubwo waruje mu buhe buryo waje Kigali wenda uje muri famiye he waje muri famiye kuko n'ubundi niyo yari yamamagaye ngo nzi dushaka ikigo biranga kuko n'ubundi igihembwe cyari kigeze hagati biranga umwaka umwe imyaka ibiri kugenda nyine kumva ko ngomba kwiga bigenda bimvamo ndavuga ati byibuza ningira amahirwe nziga imyuga kwiga nyine byaranze nkajya nirirwa nyine ndaho mu rugo meze nk'umukozi nabyo nyine mbona nta viziyo biri kuma narifashe nyine nsubira mu rugo nsubiye mu rugo nabwo mbona nabwo kuba ku Kibuye birangoye nkibegereza mikorofone ho gatoya simbibashije ngaruka i Kigali nibwo nahise njya ku mushuti wanjye aranyakira wenda nk'ukwezi kumwe ukwezi gukurikiyeho yarambwiye ngo ngomba kwishyura inzu nta kazi yansize mu rugo ntiyansanze nabwiri wenda naburaye ntari ubwo yakoraga iki we yakoraga arinye kuri 40 nyine ari kumwihangana ibyo byose nkabinyuramo ngewe ngenyine kuko ntabwo nari butinyuke mpamagariye mama mugeti ndi hano kandi ndashonje icyo gihe kwiga ibyanze i Kigali kuki utatashye ngo uvuge uti wenda reka abo bariho njya kwiga kuko wenda harya amashuri yo ku Kibuye usanga icyo gihe nyine nayo zirahendutse ariko icyo gihe ubyumve ko ubwo bushobozi bwa mama ntabwo yari afite mwari mufite aho kuba gusa ariko urumva ngiye nza kubona ko niga nayini nari kwiga nkayirangiza kuko hari benshi bayize kandi bameze neza ngiye ntabwo nayo ngambiriye ikigo cyiza ariko nyine ubwo bushobozi ntabwo burabura yego nibwo nyine nahise mvuga ati reka nsange uyu mugenzi wanjye byibuza hari icyo andusha azanyigisha naraje turabana ariho atangiye kumbwira ngo nzishyura inzu kandi nta kazi nta n'ibyo kurya nyine nta epfo nta ruguru nuko mbona biranze mpita njya ku bana twakoranye ndahaba igihe kiragera nyine kuri ubu uri kugenda telefone ikakuzimiraho inzimiraho ngeza no kuri salo ninjiramo ndababwira ati mwancomekeye umuriro banyereka ncomeka ndacomeka nije ndababwiye se mwamaye akazi ngo nese ngo urabizi ndamubwira ndabizi kandi ntabyo nzi mwambwira ati oke sawa nta kibazo n'ubundi dukeneye umukozi igihe nikigera tuzaguhamagara basigira nimero nyuma y'icyumweru barampamagara bahamagaye ubwoba buranyica ahubwo se ibintu byo gukora ndabizi naragiye umuntu wa mbere nakira namukoreye ibitangaza nyine ari itotomangara kwari ukumwoza mu mutwe nyine yari umugabo ukuze w'umusaza mu gake urumva umuntu ari umenyereye koga kwakirwa n'umuntu utabizi na gato namukoreye nyine ibitangaza aragenda agiye ba bagenzi banjye dukorana ndavuga ati ni ukuri ntabyo nzi mumfashe mu nyigishe byibuze ibindi bizagenda biza nyuma aranyigishije nyine nahise mfata umwe muri abo dukorana ndagenda ndamwoza ambwira ati babigenza gutya na gutya ndabimenya mamara igihe mamaze nk'amezi ane rero nza guhura n'umuhungu twakundanye mu bwana nyine biraho bidafashije kuko we yahise ajya kwiga hanze
mwakundanye umukibi Kigali cyangwa mu Kigali urumva we yaragiye nanjye njya ku Kibuye turaburana duhuye nyine turavugana aza nyine akajya nyine turongera nyine murakundana yego igihe kiragera nyine antera inda akazi karahagarara gahagarara ntazi ko mwite mbimenya nawe ubwi wagiye gusubira hehe hanze wagasindangiriyo ariko nyine ndamuhamagara ndambwiye se ko mushaka ndambwira uranshakira iki nk'umuntu twari twarashwanye mwageze murashwana dushwana nazi ko nyine ntwaye inda ye ariko nyine nyemara kubimubwira arabyumvise arabyakira anansaba ko ngomba kuyibyara avuga ati ntabwo ikintu cyo gukuramo inda ari cyiza ushobora kuyikuramo mukajyana se cyangwa ukayikuramo akaba ariwo mwana wa nyuma n'uwa mbere wari ufite yego ubwo wari ugeze mu myaka ingahe 19 nuko ndayibyara nyine ariko mama se yabanje kubyumva umubyeyi uwo ari we wese nyine igihe cyarageze arabyumva nyine aranyakira ibintu byo kunuka arabihagarika kwa kundi umwana ashobora harabaho ababyeyi babona abana babo batwaye amada bakabahohotera bakabagira ibicibwa bakabajya nyine nk'abantu baciye nk'amabere burya nawe nyine ntagabariwe rero nyine mama nawe yarabyumva yarabyakiriye afata nyine nk'umwana we ndabyara arandera nyine anderana n'umwana yasubiyeyo umwana agejeje nk'umwaka nk'umwaka n'amezi nk'arindwi yego isaza kumureba yari yaragarutse numva nk'arinda yagarutse umwana yujuje umwaka aza kumureba ari nacyo gihe baherukana kuko bafite imyaka itandatu ubwo nanjye nyine nari mfite akazi kamemba igihe kamemba ga 15 ku Kibuye 15 ku kwezi ni amafaranga makeya ku muntu ufite umwana nyine ibintu byinshi cyane igihe cyarageze nyine ndagahagarika maze kugahagarika umwana arandwara nararemba byatari mujyana kwa muganga twishyura 100% mu bibazo bikomeye cyane hahandi umwana yandembanye umva nayo umutwe nkajya nsuka amarira nuko nyine ku bw'amahirwe arakira amaze gukira mbona akandi kazi ndagakora nyine nkajya byibuze nunganira mama ako kazi rero byabaye ngombwa ko nako ngahagarika ukugahagarika namaze nk'amezi hafi umwaka ntakora kuko hari amatraining twese tujyamo nuko izo training zirangiye ngaruka inaha i Kigali ngaruka ndi umuntu uje gushaka akazi njya ahantu baranyakira nyine nk'umuntu uje gushaka akazi ariko utarakabona yego namaze nk'amezi nk'abiri akazi nyine njya nakabona nkajya mva mu Nyakabanda nkajya gukorera mu miduha urugendo nyine rutanyoroheraga pe ntabwo rwanyoroheraga sinari mazi nta muntu nari mazi urumva inshuti nari mfite zari za kera ntabwo nari ndiho ndazibara nyine nasaga nk'aho ndi umuntu uri wenyine ku kazi sinari nzi ngo barya he nta kintu nari nzi naragendaga nkicaraho niba ndukora nkakora inzara ikanyica nkihangana nakumva byandembeje nkahamagara mama gama ndashonje akameza amafaranga nkajya kurya yego
nataha nkasanga nyine aho nashye baryamye gukomangira abantu buri munsi buri munsi ubwo nge bikanera iso ariko nabo nyine ntibatinya kubinyereka ko bibabangamije nkavuga se abantu niba nkomanga bikababangamira ngo ninjye kwarura biragenda bite ahita ndyama buriya ngiye nkunda kuryama kuruta kurya niyo mpamvu byibushye nkaze kabisa sha nyine nkahita niryamira ejo nkasubira muri ka kazi wenda nkarya kuko mama yampaye amafaranga nkajya muri resitora yashira nyine nkaceceka nkavuga ati wapi ntabwo nakujya kumuhamagara nagira amahirwe nataha nkasanga bari kurya nanjye nkarya hashize nk'ukwezi nanjye akazi urumva najyaga ahantu kure byansabaga ko nzinduka yego kandi kuzinduka uzi ko ufite ibindi bintu ugomba gusiga ukoze biravuna cyane ariko nagombaga kubikora kuko nari ndi mu rugo rw'abandi nkavuga ati reka njye kuvoma byibuze nsiga amazi nkavoma nayasuka nkabona buriya ijisho rikwanga ntabwo wariyoberwa cyangwa se iri gukunda yego sha nkabona wapi ntabwo bivamo umumama rero wari uzi uburyo mbayeho aho hantu ubwo kazi wakoraga bahembaga ngahe urusantaje wakoraga iki urumva nkiri ku kibuye nozaga mu mutwe ako nageze inanda avuga ati si ngomba kongera gusubira koza abantu mu mutwe kuko ibi ni ahantu bizangeza ngewe ubwanjye narifashe ndavuga ati ngiye gukora inzara ntabizi nzara narazikoze nzikora nabi ariko bitari nabi cyane kuko najyaga mbona bikorwa nkanifashisha telefone yanjye ubwo salo wakoreragaho bakoraga porosantaje yabo wakoreye ni nako bikimeze n'ubu nuko nyine njya mu nzara uje kudefiriza nkamudefiriza nabikora nabi nyine nkabikora nabi warabyize kandi nkubwira ko nagiye gukora ibintu ntazi ako nyine kubera ubuzima kuko mbona nta yandi mahitamo kandi nta n'umuntu ufite wo kubwira ngo nyishyurira njye kubyiga cyo ubwenge narabyigishije haza umuntu wo gufura mu mutwe nkamufuriramo haza uwo kudefiriza nkamudefiriza nyine byose nkideburiye ahantu hose buriya no kogosha nabyo nari ngiye kubikora ariko ibyo bintu byo kwideburiya mu bintu byose byaramfashije cyane kubera yuko ushobora kubura umuntu ukorera inzara ukabona uwo kudefiriza byibuze ntutahe gusa waba uriho kudefiriza ukabona uwusuka iyo mirimo yose nayinjiriyemo icyarimwe kandi nyimenya mu gihe gito k'ubuzima ndangije ubwo uwo mumama arambwiye ati hano hantu ntabwo uzahashobora bimeze gutya na gutya yego kandi nyine nkabona ni ko kuri abantu babaga se hari kuri bene wanyu cyangwa bari abantu bagucumbikiye gusa reka ibyo mbisimbukeyo gato dusimbuke nuko ambwira ati hari hari umwana w'umukobwa nzi nkagenda mu kabana yasaga nyine nkaho nasaga nkangiza amahirwe byibuza azanyorohereza yego n'abantu mwe abarokore ni abantu beza ariko baragoye yakurangiye umurokore umwana w'umukobwa nyine w'umwana mwiza nta kibazo cyiwe ariko yari afite kondisiyo zo gutaha kare wowe ujya muri saro urabizi habaho igihe cya kiriyantere urumva nk'abantu dukorera porosantaje ntabwo naba ndi kwakira abantu ngo ntashye kare kandi ariko kwinjiza amafaranga kwanjye sometimes nkataha saa tatu we ataha saa moya kambwira ati rero sinzajya nteka utarateka sinzajya ndyama nguze uryame nyuma yawe mbese nabigenza wowe urikorera ufite gahunda z'akazi kawe ngiye nkorera abandi ni nabwo nyigatangira uragira nkore iki
agaceceka agatuza. Mm. Nagira akandi kantu atakundaga kuguceceka cyane. Yego. Urumva yarandutaga cyane. Yarandutaga cyane nta bintu byinshi tuziranyeho. Nyine nkataha nkigira muri telefone nayirambirwa aryama. Yego. Twaba turi kurya nyine nkamutaka. Nyine ibyo bintu ntabikundi. Yego. Bikamubangamira pe kandi njye niko neye umuntu ntazi ntago nkunda kuvuga amagambo menshi. Yego. Igihe cyarageze ndavuga ati ngomba kuva hano hantu. Arakwirukana nyine we yanyerekaga ko bimubangamiye cyane kuko yahoraga bimbwira buri munsi buri kanya najya mu kazi nyine nkabona si ibintu bihushye. Yego. Njya umushuti wanjye ndavuga ati bimeze gutya na gutya nabuza aho kuba wambabariye nkaba mbaye hano mu gihe nkiri kwishakisha azabona ko mbona ayo mafaranga yo kuba nakodesha inzu yanjye. Abitekerezaho aranyemerera. Anyemereye hashize nk'icyumweru arambwiye ati dore mfite ikibazo iki n'iki ihangane wishyure inzu kuno kwezi niba uyafite nanjye ukundi nzakwishyura. Yego. Nari nyafite pe ndayatanga. Maze kuyatanga ndi ku kazi haciyemo nk'ibyumweru nka bibiri njya kubonamo na mesaje kuri telefone ngo ugomba gushaka aho kuba. Ayiwe. Ntabwo bigishobotse ko tugumana. Nanjye namubwiye se ko amafaranga nari mfite nyaguhaye akaba ari nta yandi mfite kandi kuzongera kugwiza amafaranga nk'ayo ko bizantwara igihe wanyihanganiye byibuza ko no kwezi. Amadetaye nyinshi ntabwo ati nyine ntago abishaka buriya kubana n'abantu biragora pe. Nani nahise mvuga ati Mana niba uzi ko nkunda kabura Imana ya Mana koko niba uzi ko ndi umunyamugisha mbabarira umpa amafaranga n'ukwezi namusabye kuzagera. Yego. Icyo gihe ndumva ukwezi ko tarageze nari mfite 15 nca mbwira umukomisiyoneri ngo nanshakire inzu. Komisiyoneri akanca 10,000 kandi mfite 15 byonyine by'inzu. Nanjye namubwiye ati wowe yishake nta kibazo ariko nyine ntazi ngo nzamwishyura iki. Nuko arambwiye ati ahantu ndi kubona bari gushaka amezi abiri nubwo se ko mfite kumwe. Arambwiye ati ngwino nkwereke umwana mungana nawe afite kumwe murebe ko mwakihuza mwishyure iyo nzu. Ndagenda uwo mwana aho yakoreraga ndamubona mbona ni umwana mwiza nawe arambona nyine turahuza inzu turayishyura. Ndagenda ndamubwira mva rero nta mafaranga nta gikoresho na kimwe mfite habe na gito. Anje yambwiye ati humura ngo njye mfite akamatera gatoya nabikije akazana ari ko tuzajya turyama. Yaragiye arakazana amatera gatoya kano gasempure k'abanyeshuri urumva nako kakoze urumva ukuntu kari kameze. Ndavuga ati ko nta kibazo njye nimbona aho kuryama nta kibazo kindi. Yarakazanye afite n'akabasi kamwe ndavuga ati nta kibazo njyewe ndi buryame hano. Igihe cyarageze nkomeza nyine kujya nkorabwo sinari nzi kurya nyine kwa buri munsi hari ubwo naryaga cyangwa sindye nkaza nyine nkakora ariko ibyo byose nta muntu n'umwe nabibwiraga njye narabyimenyeraga no kugeza kuri mama. Yego. Aho gati mama nimuhamagara nkamubwira kino kibazo mfite ari buto mutwe agati kiruta rero reka murege nagira Imana nabona amafaranga nkamuhereza aho duke nyine turi butume atamenya ko njyewe ndi kunyura muri ibyo bintu.
ndangije igihe kiragera mpura ngenda menyana n'abantu n'umushuti wanjye aza kundeba mu rugo nyine ni nk'imana arangije ampa 50,000 ngo ningende ngure matera narayamaye ndagenda ndayigura maze kuyigura nyine ngira imana ngenda mbona n'andi mafaranga ngenda ngura udusafuriya nyine udukoresho two muri geto ibintu bigenda biza gake gakeya maze ngine gusa nkaho numva nuje muri njyewe babaranyibye ayiwe abamara bibye ahubwo ubwo mwari babiri ariko banyibye tutakiri kumwe hey, yari yaramaze kugenda yari yarahinduye akazi yaragiye ako n'ubundi dokumenika babaranyibye nsa nkaho nsubiye inyuma ndababara ndarira ako nyine ndiyakira cye nyine cyarageze ndongera nyine ngura utundi dukoresho ndisoganya ibibazo bigenda bikemukamo nyine gake gakeya ni ibibazo byinshi cyane ibibazo byinshi cyane mama na akagira ibibazo akabintura agasanga nta kuntu umeze bikambabaza kugira umubyeyi waguhamagare akwiyambaza birababaza ubure icyo umufasha birababaza byatari nyine nkababara ariko simbimubwire nakumva nta gisubizo kizema cy'ibyo akeneye amukupa namukupa akarakara nyine agira ngo ni nko kumusuzugura ariko nanjye nta yandi mahitamo kuko mba mvuga ati ni njye wafite nubwo ntabikora ariko ni njye afite aturi ibibazo ariko njyewe nta muntu mfite ndi buhindukire mubwiye ati ngiye ko mfite kino kibazo wamfashije mama akomeze gutya na gutya nkaciye nyine nkatuza hari ukuntu ngiyeyo mbabaye nyine numva indirimbo kirame kutere mu matwi nicara ahantu hanjye nyine nkabitekereza nakumva nyine birangiye nkasubira muri biriya modu nzima nyine igihe kikagera nkabura amafaranga makeya nkamufasha umwana yakenera iki ku ishuri nkabikora nyine uko nshobojwe nawe niko namufashaga ego kuva icyo gihe n'ubundi kugeza n'ubundi ko bikimeze shani ko bikimeze gusa nanone sinavuga ko bikomeye cyane kuruta nyiri hahandi nirwa nzenguruka ntafite aho kuba uvuga ngo hahandi wakoraga ukora imisatsi ukora inzara niho aho natangiriye niho nyere ubuse nka pourcentage nko ku kwezi ubona nk'amafaranga na gute iyo byagenze neza byibuza nko ku kwezi aba ari nka 80 iyo nyabazi ubwo uba muri yanzu n'ubundi wabanagamo na wa mukobwa niyo ukibamo oya naje guhimuka ariko n'ubundi mpimutse vuba njya ahandi hanyuma mu buzima bumeze gutyo wabayemo igihe kirekire kuva uvutse abantu babyumvishije agahinda kawe cyangwa se umubabaro ugira iyo ugira byagenze gute ugeze muri iyi situwasiyo ese ni gute ushira usibye wenda kwambara ekuteri ukumva indirimbo ariko ubundi ikindi gihe iyo wahuye n'ibyo bihe by'umubabaro wahuye n'ibibazo ukabona nta muntu ufite wabitura ukabona nta gisubizo na kimwe ufite ubigenza ute nk'uko mwabibonye nyine ndaryama ndaryama nakumva bindenze nanjye sinzi aho bituruka ndarira iyo maze kurira nyine numva muri njye nduhutse nkahita nsinzira abantu benshi wenda bize ibintu byerekeranye na psikoloji cyangwa se inshuro nyinshi haryo witegereza umuntu ukabona nyine ugahita ubona akukagira nka porosantaje ya 60-70% y'ukuntu umutima we umeze umuntu ashobora kukwitegereza akabona uri umuntu uhuye n'agahinda cyane mu maso ukabona ko bigaragara ni iki kintu ushobora gukora kugira ngo wiyibagize cyangwa se wiyime ibihe bigoye cyangwa se agahinda kari ku mutima wawe
byibagiza ndi mu bantu ndi mu bantu nyine ndisanzura nkasara nyine ngo nubwo abantu bavuga ngo ndacecetse cyane ariko hari ubwo guceceka bishira hanyuma wava mu bantu se iyo mvuye mu bantu rero nkunda gucuranga nyine sinaga no gucuranga gitari nyine nkunda kumva muziki rero biterwa n'indirimbo iyo mbabaye ngira indirimbo numva niyo nyine ndi muri mudi cecetse ngira nizo numva niyo rero numva nishimye ngira izo numva buriya iyo ubabaye wumva nk'izi ndirimbo gospel indirimbo z'Imana iyo ubabaye waba wishimye ugashyiramo uturirimbo tw'urukundo oya nyine iyo numva ndi muri mudi cecetse hari indirimbo z'icyongereza nyine nkunda kumva to yego mu buzima bwose wabayemo ku myaka tubwiye Imana mbabaye ndabivuze ariko nkurikije uko wagiye utuganiriza abantu bahise babyumva urumva watubwiye ngo wabyaye ku myaka 19 uhita utubwira ko umwana agize imyaka 6 urumva iyo ubiteranyije ko nta bantu bafite imibare nk'iyo mfite ntabwo yes nange kukubwira muri iyo myaka yose umaze mama wawe yari umuntu usenga ni umuntu usenga cyangwa ntabwo ibintu byo gusenga bijyamo cyane arasenga asengera he asenga ariko ntabwo ari cyane asengera he umukatolike nawe uri umukatolike oya njye nabatirijwe muri EPR ryari se kutabitubwiye na izo training nababwiye nagiyemo niho habuye kubatizwa bumva twari turi mu babikira ahubwo ati ntabwo mwadusohokana hano mutabatijwe yego baratwigisha turabatizwa muri korona nibwo twabatijwe nuva mu yandi magambo bakubatije ku ngufu oya ntabwo ari ku ngufu urumva nanjye narabishakaga yego ariko ubundi nakuze numva nshaka kubatizwa muri katolike ariko nareba igihe biga ndarambirwa yego nari kubivamo yego ngireyo ngira amahirwe ngirwa n'umugisha mpita mbatizwa mu idini nyine numvaga nisanzuyemo muri EPR abamo ababikira buriya babamo ariko nababonye ku kibuye yego ubuzima bwawe wakunze kujya ugira ibihe byo gusenga cyane cyangwa ntabwo wigeze ukunda nyine kwegera Imana cyane ko wambwiyemo akantu kabura ko urukundo ngo dufunge umutwe ngo turagoye cyane nawe nti wasanga ibintu byo gusenga utarigeze ukunda kubijyamo cyane kereka nk'ubu nyine mba mvuga ati muri wikendi nibwo twebwe tuba dufite kubona amafaranga gusenga rwose biratugora pe biratugora buriya abantu bakora muri saro basenga ni bake ariko ntabwo bitubuza yuko tugomba kwegera Imana nubwo tutajya mu rusengero ariko burya yego ukava mu rugo usenze wiragije Imana ntabwo ari ngombwa kujya mu rusengero yego ariko niyo akanya kabonetse njyayo buriya inshuro nyinshi nyine hari ukuntu umuntu usanga wenda twebwe urakora ukuntu tuba tumeze hari igihe ugira ibibazo nyine ukabitura Imana ariko nari ngiye kubaza mu buzima bwawe bwa buri munsi ni ryari uvuga uti ndumva noneho iki gihe nkigeneye Imana nubwo nyine biba bigoye hari igihe kubera shuguri hari igihe uryamuna aryama ananiwe akabyuka yirukanka ariko ni ryari uvuga uti uyu mwanya numva narawugeneye Imana mu buzima bwanjye cyane birakugora nkanjye naba ngiye kubeshya ariko hari ubwo ngenge ndyama nkumva yuko uwo munsi ngomba nyine kwirirwa nkusengamo nkaba ndi mu kazi ariko n'ubundi mu mutima wanjye ngiye ndi gusenga yego hari igihe umunsi nkugira yego bibiri ariko yo ntayo ugira barayibye banye basha oya iyi kuko abantu twese twabatirijwe nabo baduhaye amakado ya bibi yego bagiye kwinyeba barayinyeba nicyo kintu banyibye kikambabaza ari ubashize nk'igihe kimwe n'utabakwibye umwaka yego birumvikana uwumva ubuzima umazemo imyaka 25 ubu weye gutyo bukomeye gutyo uyu munsi none ukaba umeze gutyo hari abantu bavuze ejo bundi ngo kera ngo wari akana gato cyane ngo wari unanutse cyane kuruta aha ngaha uwo muntu namubonye nari nanutse cyane pe cyane bimwe byateye ubu nestablish ubu warabyibushye koko uri hafi guturika igo pe kuko
cyara nari nanutse cyane. Birumvikana ko ubuzima buri kugenda buza gake gakeya urumva. Nyine uko biburiya ntago wabyibuha. Kibabaye cyane. Nubwo utahagari ku mubabaro kuburya. Urishimira umunsi ejo ukababara nyine bigenda bisimburana. Ariko se iyo urebye ubona mu buzima bwawe ikintu kikunze kugutera agahinda kurusha ibindi byose ari iki? Nuko nabigarutseho rero ni mama wanjye. Ni mama wawe. Niyo mvuga ati kuva muzi. Mama sinigeze mubona yishima nk'abandi babyeyi. Yego. Hari nubwo yajyaga ahantu wenyine akiherera akarira akarira duhangayikiye. Rero nangiyo mbyibutse ari nacyo kintu kintusha ku mutima cyane. Nubwo atabizi ariko byarangiye abimenye ko yakiriye ikiganiro arambabaza cyane. Niyo ndi kumureba nyine ntafite ikintu ndi bumukorere birambabaza cyane ariko nizera yuko byibuza natabaruka azatabaruka yishimye. Ageze imyaka ingahe? Se si yashaje yarayakoze 50. Ariko aracyahari. Ntekereza ko umaze gukura nyine ku rwego ushobora gufata responsibility runaka. Nagira ngo umaze nimba warigeze ugira umugisha wo kuganira na mama wawe ngo umubaze icyaba cyaratumye papa wawe na mama wawe batandukana. Wigeze ugira umugisha wo kumubaza? Papa rero simfe no kuvuga ngo cyatumye batandukana kuko twebwe iyo turebye ibyo dukoreye turi abana be biduha ishusho n'ubundi yatumye atabana na mama kuko ntago afite umugore umwe. Wa musaza wawe se ubuzima bwe bwaje kugenda neza nawe byaranze? Narabyaranze bari gushakisha. Aba mu rugo ku Kibuye? Murumuna wawe? Murumuna wanjye rero nyine nawe ari inahari mu kazi. Yego, urumva nari gushakisha bisanzwe. Yigeze bagira umugisha wo kwiga ngo arangize amashuri? Wapi, byaranze nawe umukira mu wa kabiri. Hari akantu kamwe nashaka kukubwira ariko sinzi niba wenda ariko uriya inshuro nyinshi urabizi ko hari ku bantu wenda b'abahanga bize ibintu byerekeranye na biyoloji cyangwa se bize ibintu byerekeranye na n'ibintu biri herediteri nk'umuntu wize urabyumva buriya hari ibintu ababyeyi bagira gutya bagahereza abana babo subize. Nk'ubu ngubu niba uri inzobe byange bikunze wasanga na papa wawe ari inzobe cyangwa se mama wawe, sinzi umwe muri bo uri inzobe ariko buriya ntago inzobe yapfuye kwizana kuri wowe. Hari igihe ushobora gusanga ufite wenda amaguru atandaraje gutya wajya kugeza nawe ugasanga papa wawe cyangwa mama wawe nawe yari abifite. Buriya akantu kose ufite kaba gafite ahantu katurutse kuri papa cyangwa kuri mama cyangwa se no ku bantu bakomoka muri uwo muryango. Ibyo ngira ngo byumve. Inshuro nyinshi rero hari n'ibindi bintu noneho bitagaragarira amaso umubyeyi wawe ashobora kuguha. Nk'umuntu ugira umujinya cyane hari igihe usanga uturuka nko kuri papa na mama cyangwa se mama, hari ibintu nyine bikomoka muri mu babyeyi cyangwa se mu maraso. Icyo nashaka kuvuga rero inshuro nyinshi umubyeyi agahinda barahuye nako cyangwa se ibi nabarahuye nabyo mu buzima bwe, inshuro nyinshi hari igihe n'umwana ahura nabyo. Warabizi? Ntabwo bizi. Warabizi? Rero nyine ni inama nto nashaka kugira ni ukuvuga ngo kuriya papa wawe mama wawe nyine yababyaye muri buriya buzima bugoye kuriya bukomeye papa adahari bigatuma nyine namwe mukura mu buzima bugoye cyangwa se mu buzima bubi buriya na satani nawe ibyo bintu abashaka kuba yabikorera kuri wowe kuri murumuna wawe even no kuri musaza wawe buriya biba biri hafi yawe nk'uko umuntu agenda ukabona igicucu cyamukurikiye buriya ibyo bintu nawe biba bigukurikira cyane.
ivini no kuri murumuna wawe buriya nawe babimukurikira babimwometse bivuga buti uko mama yabayeho ubuzima yabayemo ukuntu yababyaye uramubabara yahuye na wose atari kumwe n'umugabo buriya satani nabyo ashaka kugira ngo abibahekereshe kandi buriya nyine kuba warabyaye uriya mwana muri buriya buzima buriya nacyo ni ikimenyetso sinzi niba ibyo bintu wari ubizi urabizi wabimenye gute urabizi buriya kera ni ikimenyetso nyine cyerekana ko satani ashaka ko nawe uzababara nk'uko mama yababashye ku buryo ejo cyangwa ejo bundi ushobora kwita ubyara umwana wa kabiri ejo cyangwa ejo bundi ukaba wabyara umwana wa gatatu ivini ukaba wanarenza n'abana mama wawe yabyaye noneho wowe ukababara cyane kuruta uko mama wawe yababaye ariko muri same ku bibazo bimwe n'ubundi muri situation imwe n'ubundi nk'iya mama wawe kubyara udafite umugabo uri kubyumva ibyo bintu rero nyine nabyo babyita muri mu kinyarwanda cyumvikana babyita karande babyita karande kandi ntabwo umuntu aba abigizemo uruhare nyine nta n'ubwo umuntu ahitamo nyine kuvukira ahantu runaka nk'ubwo nk'abo wakuze ubona nyine ibibazo biri aho ngaho hari n'abantu baba badukurikiye usanga nk'umukobwa iwabo nta muntu n'umwe azi iwabo w'umukobwa wigeze ashaka gusa ngo bose basaziye mu rugo hari n'abo nzi hari famiye nzi bose bapfa ku myaka 40 agira imyaka 40 agahita apfa n'undi agira 40 agahita apfa ni ibintu baba batarahisemo ni ibintu nyine satani aba yarazanye mu muryango gutyo gusa byiza bikabyitura bikakwituraho nta kintu ntanu rurari na rumwe ubigizemo so rero umva inama ntibashaka kugira ariko ngize amahirwe nsanzu unanabizi mu bintu bikwiriye kurwana nabyo bikomeye cyane nyine ni icyo kintu buriya mama we nuko mushobora kuba mutaganira ariko ugizumisha mukaganira yakubwiye ko mu bintu ushobora kuba byaramubaje kurusha ibindi byose ari ukuba warasamye inda buriya nuko mutaganira ariko yanakwakira akanakwakira neza kwa kundi nyine yakwakiriye ariko nk'ako kantu mbura kaba karamubabaje cyane kubera ko aba atekereza akavuga ati umwana wanjye agiye kumera nkanjye nk'uko ubuzima nabayemo bumeze oya byamubabaje cyane ntabwo ari ibyo erega reka nkubwire kubyara ni umugisha yego nubwo biza tutabishaka ariko ni umugisha kubyara umwana ni umugisha ariko buriya kondisiyo cyangwa se situwasiyo nyine ubonemo umwana nizo zishobora gutuma ibintu nyine biba bibi nk'urugero jisitini nacyo ngewe niyo nama ndi kugira kugira ngo itazakike nk'ubu ngubu misengera icyifuzo ntabwo nsenga cyane nta n'ubwo nzi gusenga cyane ariko ubu ngize icyifuzo yuko nzajya ngusengera umwana wa kabiri uzabyara uzamubyara uri kumwe n'umusheri wawe n'umugabo wawe ugomba kubisengera cyane muri kumwe mu rugo umubyara nyine muri kumwe mufatanya akaboko kwa donk ujye no mu cyumba cyo kubyariramo muri kumwe ari umugabo w'isezerano kuko ibyo bintu mbizi neza yuko biri mu bintu nyine satani atishimira adakunda binyemerere kandi uzabikore ndabikwemereye pe mani bw'umugisha ariko nubwo mbikwemereye nawe urumva biragusaba kuko nk'ubu ngubu hari amakuru nyine usanga abantu usanga bavuga inshuro nyinshi bavuga bati abakobwa bakora muri salo biba bigoye usanga ari igihe bahura n'ibigeragezo sinzi wenda nanze kubikubazaho ngo numve ariko ntekereza ko nawe ushobora guhura n'izo temptation cyangwa se nk'ibyo bigezo by'abasore n'abagabo gutyo mbese wabibura ntabwo wabiburira umwana w'umukobwa kandi haza abantu benshi batandukanye yego ntabwo bikugora situwasiyo nk'izo ngizo wenda bitewe n'ubukene n'ubuzima ubayemo mama akeneye ikintu umwana ntabwo bingora cyane kuko igice mba mperereyemo ahanini ni abagore ni ahantu nkunda guhurira n'abagabo yego wenda abagabo bashobora kuza wenda mu buzima busanzwe ariko batagusanze mu kazi ariko wenda no mu gihe mbere wakoraga muri salo intekereza ko ibyo byo wahuraga nabyo buri munsi mbere rero nari n'akana nyine nta kintu nitayeho ariko nk'ubu ntabwo wababura hagati kariya kana nakishimiye kariya kana ngomba kukavugisha ahubwo wowe niwe ugomba kuvuga ati
njyewe nyine ukikunda bwa mbere nyine ukamenya abo ugomba kuvugana naho ugomba kugarukira nyine wowe ubwawe ukiha intego. Yego. Urumva ko nubwo aba ari umugisha uba ugize cyangwa se aba ari n'ubwenge Imana iba yaguhaye kugira ngo umenye ukuntu byitwa, abakobwa benshi cyane, hari umugabo umwe unyogosha ahantu yarambwiye ngo abakobwa bakora muri sano kandi amaze imyaka 25, urumva amaze imyaka ingana n'iyo maze uvutse akora muri salon de coiffure, nawe ati nta n'amwe nari nakora ngo nkorane n'umukobwa utarabyara. Kandi abenshi babyarira nyine muri aka kazi, urumva nyine aba ari ibintu bigoye kandi biba bikomeye ku buryo nyine rimwe na rimwe nyine biba bisaba kugira strategi zidasanzwe zo kuba icyo kintu wakirinda. Turimo tugana ku musozo rero, nanjye kukubaza iyo wahuye n'ibintu bikuremereye cyangwa se ufite agahinda, umutima wababaye cyane, hari ibintu runaka wifuza utabasha kubona, uri umwana w'umukobwa ukiri muto ukeneye ibintu ABCD, ni ibintu wenda umuntu atawirirwa avuga, ariko mu buzima bwa buri munsi umuntu ungana nkawe ufite ibintu byinshi ukenera mu buzima bwa buri munsi ku buryo wenda udakeneye cyangwa se byatuma utabasha no kwifuza, ku buryo ushobora no gufata imyanzuro yo gushakishiriza ubuzima ahadakwiriye. Iyo wahuye n'ibintu bimeze gutyo ugahura n'agahinda kenshi, ujya wibuka ko ahari umuntu witwa Yesu nyine wigeze kugira gutya ukabatizwa, bakakubatiza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, ujya wibuka ko ahari kandi aba yiteguye kwakira imibabaro yawe n'agahinda kawe cyane rwose. None se ko wambwiye ko mu bintu wambwiye ukemura ikibazo, ko wambwiye ko uhita wiryamira ukisinzirira nyine, ntabwo mvuga ngo mbishyize mu mwanya w'amasengesho ngo ndapfukamye nyine ndasakuje ndi gusenga, mu magambo make nyine mbwira Imana nyine ibinduhije n'ibindemereye aryama. Buriya si na ngombwa burya reka ko umuntu asenga asakuza cyane, buriya ushobora no kubwira Yesu no mu mutima wawe ati ibi bintu urabona yuko hari ijambo ry'Imana rivuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura, urumva iryo jambo rikwemo ibintu byose, ushobora kubwira Yesu uti ibi bintu biranduhije birandemereye byakire unduhure ukata wiryamire, biba bihagije kuruta guhita wiryamira. Buriya rero sinsenga cyane pe, yego, ariko iyo ngeze kuri hahandi ejo bundi mama aherutse kurwara arampamagara ambwira ati bampaye transferi yo kuza aha Kigali kandi nta tike mfite, icyo gihe yampamagaye nanjye nta gihumbi mfite habe, yego nta n'atanu ufite, nta n'abakiriya turi kubona, yego ambwira sawa, ndamubwira ati shaka itike ikuzana simbizi ngiye kuko aka kanya ntayo mfite, yego nuko ndavuga ati nyine icyo gihe nahise njya muri pause ndagenda mbitekerezaho numva umutwe urandiye, yego sinzi yari umuntu wahise amvugisha, niyo mbaba yenirinda kuvugana n'umuntu cyane kuko iyo mvuze nibwo ikiniga kimfata amarira, haza umuntu aramvugisha arambaza ese simbi wabaye iki njya nta kibazo nyine bitewe n'umuntu twirirwa n'umunsi ku munsi arambona ati ntabwo umeze neza, kwa kumbwira rero ntabwo umeze neza, niba utameze neza ihangane, uri umuntu ukubwira ngo ihangane ubabaye, yego ahubwo sinzi wagira ngo bari kukubwira ngo rira, yego mpita nsuka amarira ndamubwira mfite ikibazo iki n'iki, yego ndaje navuga ko nyine ngende kaniryamire, ndangije ndamubwira ati Mana ni wowe ufite inzira zawe zirenze igihumbi, ni nawe ufite uko ubigenza, ndakwinginze babarira ubigire gutya, yego bwakeye mu gitondo mfite 20 ntazi ngo ari kuva he, ako nyine Imana nubwo rimwe na rimwe tuyitotombera ngo ntago ituzi iratoranya yaratwibagiwe, ako burya siko biri, iyo utekereje neza ubona atari ko biri, narayabonye njya kumureba nyine arataha
nubwo nubakiri kwivuza ariko nyine Imana iratwumva rimwe na rimwe nubwo twebwe nk'abana b'abantu tuba dushaka ibintu by'ako kanya ako Imana nyine ni Imana ikora ibyayo mu gihe cyayo rero niyo mpamvu njye ndayemera cyane. Wow, ni byiza cyane. Ujya ugiye inshuti muri ubu buzima bugoye nyine ubamo usibye kwa wundi uvuga nyine ngo umuntu ngo mura wenda ngo murakorana ariko ujye uvuga ati mfite inshuti y'umwihariko runaka. Umwihariko best friend wawe best friend wawe rero nawe nshuti ugira gusa nugerageza kuba warahari ariko inshuti rero mwebwe muvu ni ya nshuti uturagahinda kawe ka buri munsi uzi ibyawe rero uwo ntawe gusa abantu bakomeje kugenda banyandikira banyitayeho muri ino minsi pe genda banyandikira bifuza kumbera abakuru banjye basaza banjye bifuza kumba hafi yego nyine ariko njyewe rwose kugeza ubu nta nshuti ugira ni ukubera yuko nta bahari bifuza guha urukundo cyangwa nuko bumva nta muntu ufite icyizere ntabwo bafite ubu ntabwo bafite ubwo wenda turi muri parti y'abakobwa yego nyine bose cyangwa se parti y'abakobwa n'abadamu bose ntabwo bafite ubu ntabwo bafite nyine abantu bo muri iyi minsi rero bakunda abantu bafite te profi nyine bagukura ufite icyo bashaka gukura yego so rero iyo abantu babona moto ari mu murongo umwe iyo abona nta kintu ufite shawapi kandi rero nanjye umuntu uzamprofita uzanyenera akambona namukenera nkamubura uwo ntabwo turi kumwe yego umuntu se wenda muri mu cyiciro kimwe mu buzima bumwe cyangwa se muje ibibazo bo ntabwo ujya ubasha kubona wenda muri kuri level imwe buriya umuntu utaranyura mu byo wanyuzemo niyo unabimubwiye ngo nyine bisa nk'aho uri buri kumukinira filime se cyangwa se uri kumuteteraho rero uwo muntu aho kugira ngo ubimubwire icecekere ni wishima muzishimana nubabara aho babare wenyine yego mbere yuko ngana ku musozo ntabwo nabura kukubaza ubu byibura se ufite umuntu ukwitaho umusore umeze neza ku gihugu uti at least uyu muntu nshobora kumubwira ko abya vensenka kameme wambwiye ko umaze gukura vensenka ndakuze nyine usanga ngiye kugumirwa oya ntabwo wagumirwa uracyari muto nyine ariko ntawe nyine kubera ikisi ntabwo mbirize kuva wa musore mutandukana nturongere kugira umuntu uwo musore wa wundi mwaje no kubyarana yego kwa mana we sibundi ubwo narakundanye ukiri igihe ko mwarakundanaga igihe twarakundanye ariko nyuma yiwe kubera iki nta muntu nyine nabona numve ngo ndamukunze nyine numve ko ngiye mukunze ubona biterwa n'ishya urukundo rwabo urukundo rw'abasore b'iki gihe bararufite niba ari uko azanye atameze nk'uko mbishaka niba simbizi nanjye byibura se hari uwo ushobora kureba ukavuga uti nubwo wenda waba utamugeraho cyangwa se wenda we atagukunze wabona ko batuye ngo nshobora kumukunda uvuga ati nshobora kumukunda hari ukuntu ureba umuntu ukavuga ati uyu nguyu aramutse ansabye urukundo namwemerera ubitekereje se ni bibi ese wamugana ntabwo ubireba wakwirwa ubitekereje ni ukuvuga ngo abasore bose bakora aporocinga ugashakaho urukundo ukarubura neza ntarwo bafite keka niba ari njye utarugira ntabizi ariko niba utarugira kuko urukundo rw'abantu baba barufite ntabwo umuntu yagusaba urukundo atarufite kereka wenda baba bashaka wenda bishakira ikindi kintu ariko hari ushobora kuza afite urukundo usanze ari cyo ashaka se kandi ubibonye ko ari cyo ashaka uhita uremareka nyine ko ntarwo afite nawe nari nabona rero mu buzima bwawe bw'urukundo uba wumva amarangamutima yawe yo gukunda atarangiritse cyangwa wumva ari mazima ku buryo wumva witeguye ko igihe cyose mba biragoye kuba najya mu rukundo numve ko nkunze koko
kubera ntago mbizi. Ni amarangamutima yagize ikibazo. Wa musore mwabyaranye ajya kuvugisha habe no kuba yakubaza umwana uko ameze ari mu Rwanda se cyangwa yasubiye hanze akadahari. Mbonye ikindi kintu nzagusengera. Ikihe icyo ngicyo gukundana nyine igihe nikigera cyageze Imana izaguhuze n'umuntu nyine bihure neza rero bisengere umpaye akazi katoroshye bisengere. Nawe neka nzaza mukwereke kandi azaze nyine ari umuntu Imana yishimira nanjye nzishimira. Umva ari umuntu akwiye kuzaba ari umuntu byibura wujuje ibiki. Wujuje ibiki? Ugira uvuti umuntu uzaza ameze atya uyu nguyu we kabisa azabaye bon. Umuntu njyewe uzaza anyumva yumva agahinda wagize yego kandi akaba ariko ankundira pana kuza kunkundira uko nsa yakumva ibyo nanyuzemo bikamutera kugenda erega bibaho. Hari ukuntu ubona umukobwa mu nzira akabona umuntu arasa neza nyine fizikali ameze neza ariko umutima usa nabi cyane wanduye kubera nyiragahinda nyine akeneye wa muntu uzamukomeza. Rero nyine umuntu njye azaza nyumva ankunda akankundira umwana kuko njye ntago cyankundiye umwana nanjye sinagukunda. Uwo kijya gukunze n'umwana yamukunda. Hari abagabo bavuga ati reka nubwo ngukunda umwana uzamusiga iwanyu kandi ntago bibaho ntago wabyemera. Reka rero nyine yeyo akunda Imana yoba ukuntu nawe uyikunda atari n'umusinzi buriya ndabanga akusobora wewe ntunywa byeri wewe ntunywa byeri wenda ntunywa nyinshi ariko ngo gake uravuje kuri ko muri iminwa yasa nk'iyo munywa byeri shabara hibeshe pe nta wakwemera umugabo unywa inzoga. Oya kunywa inzoga ni kimwe no gusinda ni ikindi. Hari umuntu unywa inzoga hari abantu banywa inzoga ariko batajya basinda hari abantu banywa inzoga bakabivuga gute ndabivuga gute bagati baba reka mbivuga ugasanga ariya ndaretse ugasanga urumva bakubwira ngo umugabo wawe aryamye hariya ntabwo ari ikintu cyiza ariko niba unywa kamwe tubiri hari n'abamwe kazi ariko ukabona aracyari wese nge ntanga umusinzi. Uti ntanga umusinzi Imana izakurinda umuntu w'inzoka utanywa n'imwe na nkeya cyangwa unywa n'itabaza Imana izabikurinda ubundi ukeneye ko Imana izaguha umugabo ugukunda ukunda umwana wawe ukunda famiye yawe kandi uzajya unyine akankunda naho papa yari kunkunda ngego donc uzakumara agahinda kose papa wawe se mujye muvugana yaba atakwemera se mukavugana mujya muhura se imyaka icumi irashize wumva umutima wawe hameze hate amaze kwiyakira ko mfite umubyeyi umwe. Ubu ni ukuri ubukwe ntago azaba ahari ntago bibaho ntago bibaho ntago wamutumira oya yasa nk'iki papa wawe wapi anaje yakicara nk'abandi bose buriya rero ariko ntuze kunkubita umubyeyi wakubyaye papa cyangwa mama ikibi cyose yakora ntabwo cyakora kuri papa hita ndemubwira umubyeyi n'uwakwereze ntabwo ari uwakubyaye oya reka nta nubwo abinyumvisha umubyeyi n'uwakwereze nuwamenye uko waburaye nuwamenye uko wariye nuwamenye uko wambaye nuwamenye uko wize nuwamenye uko warwaye wakubyaye gusa niba byibura ukamubera ko yakubyaye byonyine wenda ibindi byo ukabyirengagiza wasanga iyo atambyara ntari guhora n'uwo muro ese nk'uko wumva ko uramutse ukoze ubukwe yabutaha nk'abandi bose nuvuga ngo
anapfuye wakumva yuko ari nk'umuntu usanzwe wapfuye cyakoye kawumbwira ukuri nzi ko yigeze kunkundaho nakumva ko hari ikibazo yagize nkamubabarira ariko nta rukundo rwenzi habe no kwa kwakunda umuntu ataha bana bakirukanka bagiye kumuhobera ngo papa araje ibyo nabyo nzi nge no guhamagara ngo papa ngo nyine mba ndi hano ngewe ndi ntago njya mvuga papa ekare urumva rero uwo muntu kumuhimba bazi biragoye ariko rero umitsi yashize ngize kuvuga se byibuza namushoteye umva ko yahindutse naramuhamagaye wamenye murambwira ngo urinde ndamubwira yansubizanyije agasuzuguro kenshi cyane numva kiri wa wundi ngo nguke yagusubije ngo oya ntabwo nabisubiramo yansubije nabi navuga ati n'ubundi yaracyari wa wundi ntabwo nkeneye nanjye nshyizeho akadomo abavandimwe bawe yabyaye nyuma cyangwa se yabyaranye n'abandi badamu byibura bujye ubamenya ntabwo mbazi yewe ntabwo mbazi nyamuga ahubwo ubwo nzasanga natetanye na musaza wanjye ikibazo disi ariko ntabwo bibaho ntabwo twamara na kabiri cyangwa se twavugana ntaramenya aho uturuka ihita umumenya akubaza uturuka he waje kumenya ko waje kubyara se byibura gusura yarabimenye barabimubwira ngo nyine nimugende mumurera ntaga munsi ntazi umwuzukuru ntaga munsi ariko rero nubwo bigoye ariko papa uzamubabarize cyakora nazi ntabanza azimuha uyu uzamubara ataragusa rwose none se ko wambwiye ko uri umukristo kandi bibiliya aho rero nibigeraho ntabwo nzaba ndumva yego biragoye ariko bibiliya ivuga ngo mubabarire n'abanzi banyu akwereka mubwire si byo hari ukuntu umubyeyi akwima ikintu atagifite urababara nk'umwana kuko ubuzi ubu nyine ubibona uriya nka mama wanjye nta kintu yigeze agifite kugeza na n'ubu nyine mpora nduruhinje imbere ya mama nubwo na hari nubwo natahaga ngasanga batetse ngewe ibyo nashaka nkarira narira akajya kuneka ibyanjye kandi ndi mukuru rero nta kintu yigeze nyuma gifite pe niba hari iyo komantere mama yagerageje kunyitaho pe mu bushobozi bwe yari afite rero kumbwira ngo papa nakuze ari umuntu ufite imitungo yego ari wa mugabo numva ugendera mu modoka ahinduranya oya yego umunsi akagenda mu modoka ejo akagenda kuri moto ejo akagenda muri iriya ari umugabo ukangaranye bya hatari kandi kugeza na n'ubu kumbwira ngo ngewe nananiwe kwiga ari uko data atabuze ubushobozi nta mbabazi nshaza mu mababarije ntabwo biba n'ukuri uzi impamvu se niseba kuki atazigiriye mama ngereka ngo uherezo sibyo oya kuki itazigiriye mama nyine ntabwo azigiriye mama ariko nyine nk'abakristo bibiliya bavuga ngo ntitwagire nk'uko abandi bagize uzi impamvu reka nkubwire akantu keza buriya iyo umuntu nyine utamufitiye imbabazi nyine yakubabaje igihe cyose utaramubabarira ntabwo umutima wawe ubohoka oye kandi mbibona yuko utabuhotse ndabuhotse nibwo ndabizi ko utabuhotse uzi impamvu utabuhotse buriya uramutse papa wawe umukunze ukirengagiza ko yakugiriye nabi buriya hari ibintu byinshi byafunguka ku buzima bwawe ni ukuri kandi ndamubwije ukuri ni ukuri simbizi uretse tuza umunsi umwe uzareka tuve kuri mikorofone nkuganirize ngo ubuhamye wumve nyine nyuma mikorofone nta kibazo ariko ni ibintu byikora impamvu nyinshi zatuma nkubabarira nyine zihari nazumvishe wenda hari n'izindi utatubwiye zishobora kuba zihari izo ntabwo nire nyine nazivuga yego navuga izo zikomeye ariko ubwo uzi yuko umuntu ashobora kugutera tuvuge n'urugero na sida umuntu akakwanduza sida n'urugero anabikoze nyine aguye mu kete no kuvuga ngo mwabikoze wenda n'urugero wenda ngo mwaryamanye mubishaka mwese wenda
ariko umwe wenda akaba yari yaranduye sida kan kubikubwira oya ukaba umwana w'umukobwa nk'uko nguko ngana ukaba wagiye gusura nk'umushuti wawe n'urugero w'umukobwa akagusiga nk'ano bakata bagufata ku ngufu muri aka kantu kwanduza sida uziko nubwo buryo umuntu wakwishe gutyo nabwo imana yikwambitse imbaraga ukamubabarira nabwo ubohoka rekanize uko nzamubabarira kandi nyine wumve ko ari ntuza ari devoir ufite nukuri wumve nyine ko ari ibintu ukwiye gusaba imana ikabiguha kuko ni ngombwa mu buzima ikintu bitimbabaze mu buzima ni ingenzi cyane imana nibona ko bikwiye irabi imana irabona ko bikwiye ntumva kuri kunkoresha oya ikunkoresha ngo mbikubwire nyine ngiye saba bikiremo ariko uzaba uyisabe nyine nutabisaba saya ikintu nge nemera nemera ko nyine imana ikora ibintu bye mu gihe cyaje nge ni ikintu kibi kimbayeho mpita mvuga ati buriya ni ukubera imana hari ubwo indi nzi kibi kurushaho cyane ni nako kuri iyi niyo mfite gahunda nkabonera apfuye niyo narindi kumwe n'umuntu nkabona nyine ntabwo tukimeze neza mpita mvuga ati buriya ni ukubera imana koko nko mu gihe cyashize hari umuntu twajyaga tuvugana cyane noneho nyine nta bita bisa nk'aho bigabanutse communication yanjye nawe nyuma y'igihe gito naje kubona ya mpamvu avuga ati nyine ni ukubera imana yabonye n'inkomezanya n'uyu muntu dukomeza kuvugana nshobora kuzagira agahinda nyine mpita mbona ko ari imana yabindenze ya urumva ko imana ikuba hafi cyane ariko nawe ugomba kwemera nyine n'ibyo imana idusaba ko bibiliya iravuga ngo nimutababarira nasohoye mu ijuru ntazabababarira kandi na buriya nawe rega buriya nawe hari abantu bimukira nawe buriya wenda ntabwo biba biri cyane nka kiriya gihe ariko imbere y'imana iyo uhemutse imbere y'imana guhemuka kose ku bakungana urumva rero nutababarira papa imana nawe ntizakubabara ku byaha ukora kandi ntibibura reka ngusezeranye ko nzamubabarira nonese urumva byibura ko ari ngombwa nubwo bikugoye nubwo umutima ugoye reka nkwereka nk'urugero reka nguhe urugero rworoshye wenda wowe wari utaravuka ariko muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 urabizi ukuntu abantu bicanye abahutu bakica abatutsi bakabamara bien ku buryo hari n'umuryango wasangaga hari nk'umwana w'inshuti yanjye ejo bundi ugiye gukora ubukwe muri famiye nta muntu n'umwe wasigaye usibye we wenyine ariko ntujye wumva abantu batanga ubuhamya akavuga ati runaka yishe abo mu muryango wanjye 8 ariko naramubabaye uri kumva ukuntu icyo gihe ariko iyo barimo batanga ubuhamya uzabikurikirane neza iyo barimo batanga ubuhamya akavuga yuko yababari ahita akubwira uburyo atarababariye uburyo umutima we wari ukibushye ariko nyuma yo kubabara aribwo yumvisha abohotse akumva yinjiye mu buzima busanzwe nanjye mbyizera wabyumvise yuko ibyo bintu rero ari ngombwa ni ingenzi cyane mu buzima bwawe nzamubabarira icyerekana ko uzamubabarira nuko nukora ubukwe uzamwambika ingofero si byo se utangire ubikurureho ubwo ukuntu uzamwambika ingofero narabuze minerva arahari abizi amwambika ingofero ni kumushimira iki ni kumushimira yuko yakubyaye nta kibazo uriya biri mu mugambi w'imana wasanga imana yakuzanye aha ngaha kugira ngo ibyo bintu ubyumve yuko biri ngombwa utangire ubikurure n'uzajya uryama nyine ubikurure uwo mugabo naboneka ibindi bisigo ujya no si na ngombwa yuko aboneka ataranaboneka icyo kintu ukwiriye kugikora dutangira navuze ngo ubuzima bwa hano mu isi nyine bujya burangira umuntu akinjira mu bundi buzima eyida akinjira mu buzima bwiza kuruta ubwo yari mu isi cyangwa akajya mu buzima bubi nyine bitewe n'icyo wahisemo mu bintu bishobora kukubuza kwinjira mu buzima bwiza nyuma yo kubaho mu isi ni ukwanga gutanga imbabazi ni ukuri kandi wenda mu bundi buzima wari ubanye n'imana neza n'abantu bose neza ariko kubera wanze gutanga imbabazi gusa haba ikibazo zazimuha ikindi turimo tugana ku musozo ubuzima nyine bw'agahinda umuntu aba yarabayemo akiri mutoya kugeza kuri ino myaka urimo
inshuro nyinshi bukunze kuafekta n'ubundi abana wabyaye. Mu bintu uzajya usengera rero ujye ubwira Imana ngo ubuzima wabayemo ukiri nyine mu bukobwa cyangwa se mu myaka yabanje, Imana nyine izaguhe imbaraga n'uburyo bwo kubimana jenga ku buryo mu rugo papa w'abana n'abana batazajya bahora bahura n'ingaruka z'ibyo wabayemo. Kajusa kajivuga tati nanye ntago nize shahora ajya kwiga ujya kwiga iki Imana izabikurinda ariko ibyo byose uzabishobozwa na Kristo. Numva ko ndumuntu utazaguma hano nyine numva ko igihe kizagira ngiye nkajya mu buzima bwiza. Yego oya nanjye ndabyizeye shahura sinkubeshye maze kurota inshuri nke hari mu gihugu cy'u Rwanda uri hanze uri muri Amerika. Ne nanjye ko njya mbirotara kandi njye nabirose kera ariko sindajyayo. Igihe buriya gihe kizagera bisohoje ibintu bishe rimwe kabiri niyereko buriya ariko rero nanone niyo utajya hanze hano mu Rwanda naho abantu babayeho neza kandi batigeze bajya hanze nyine njye ndi kuvuga ibyo ndota nayo ibyo ntekereza byo nyine nabubonera hano nabubonera hano izi zanzozi bajya bavuga ngo umutinda rotarya ukajyana n'abantu baba hanze ukavuga ati nanjye nzajya hanze nabyo birashoboka buriya nyine nta kintu kidashoboka ariko nyine njyewe yiyumvamo kandi ndabyizeye. Buri njye uzi ikintu cya mbere nagusabira ni uko Imana ikwikiriza umutima gusa ikakumara agahinda n'umubabaro ibyo byonyine birahagije cyane rwose. Ikakumara agahinda n'umubabaro ukibera hano mu Rwanda cyangwa ukaba hanze ariko warakize ariko uzi ko hari abantu baba naho ngaho aho uvuze baba za rusororo muri mu mayetaje sinzi niba uragerayo baba za kwirebero baba za Nyarutarama aba mu mayetaje n'ibice agenda no mu mauvewite ariko agahinda kajya kuzamwica hari n'abiyahura oye nanone byizabindinde wumva rero ikintu ukwiriye cyane nuko Imana yakumara umubabaro gusa ikaguha amahoro mu mutima nyine ukabura agakobwa keza kari aho ngaho gashima Imana ako gakunda no gusenga oya karabikunda njyewe nkwemereye Bibiliya yego urakoze cyane Imana ikomesha baraye nyine ibyo ndababara njye nkwemereye Bibiliya yari yanditsemo n'amazina yanjye ariko ukazajya uyisoma yego wabonye akanya ukagenda ukayisoma ukagubwa neza cyane. Erega buriya ndi umukristo nubwo najya telefone yanjye yuzuyemo gospel buriya kubera ko nakaye kari mukunda kumva nk'iyo mbabaye hari indirimbo yandera ihangane ya ninde biririmba ko mwibagiye ivuga ngo ihangane muvandimwe iyo hamwe n'izindi zari ne gahongayire hari indirimbo yari ne gahongayire ivuga ngo papa w'ibyiza ego papa w'ibyiza na niyo yabikoze ko ari ebyiri eshatu na ihangane muvandimwe ego niyihera n'imwe ya mabosi nyine indirimbo niyo rwose yego ariko Imana izakugirira neza turabyizeye tuzashima n'Imana tubonye n'icyo Imana yakoze ariko cyane cyane igukiriza umutima nyine wumvuguwe neza hanyuma rero kuko ukorera pourcentage reka mbwire abakozi abakunda kusiga inzara katuri inzara kuntu zimeze niyo wazishyiriyeho niyo wazikoreye oya nanjye ndazikoresha wazikoresheje nabyo ujye ubikora abantu rero nibanze abakunda kubikora bigende neza cyane bakubera bambera abakiriya hanyuma nawe nyine urebe ko iminsi yakwicuma nibamfashe pe nibagufashe rwose buriya nubona umuntu utagusaba amafaranga ahubwo gusaba umurimo yego ayo mafaranga uzayemwe mu umurimo cyane rwose kandi umushuzi uri umuhasara uzi gushakisha kabisa kwemera ko ati mu mpakazi n'ubwo ibintu ntabizi ariko mu kame erega wende hari ukuntu ubona ugeze hano hanyuma ukavuga ati nta muntu mfite umfata akaboko ngenge nyine ngomba kwikora hano hantu iyo byeretse Imana ukabikorana umutima ushaka ufite ubushake
shana kintu kidashoboka cyo kimwe kidashoboka abepe yes reka rero uduhe nimero zawe turimo dusoza hanyuma abantu b'Imana bifuza gukubera abavandimwe wazutubwiye uti nta mu best friend ufite wasanga Imana igwaye best friend umuntu umukunda na rwose ukajya umubwira ibintu byose ukaruhuka buriya no kuvuga ibibazo bituma umuntu aruhuka nimbona nzaza mukwereka iyo ubona umuntu nari ndi kuvuga best friend muri rusange iyo ufite umuntu nyine uganiriza ibikubabaje uraruhuka iyo umuntu adakunda kuvuga adafite umuntu nyine aruhukiraho nanone biramuvuna cyane umutima rero kugira inshuti nabyo biba byiza cyane biba ari umugisha ukomeye cyane ndifuza rero abantu badukurikiye rwose bakubera umugisha ariko nanone umuntu ahwitegereje abona Imana yaragwaye indi mpano yo kugira igikundiro mu bantu ego pe nibyo ego urumva ko nandi umukozi w'Imana ndabivomboshye shaya mpa igikundiro mu bantu impa kutagaragara iki nyine ntago ibibazo nahuye nabyo hari nabo nabonye babyanditse muri comment yo kuri simbi ugata umuntu usa gutyo se yahuye n'ibibazo ni byiza Imana no kugwisha nabyo bari mu ako ego sha imisha mu mababa yayo niko nabyita ya cyane rero kuri abandi bose kucyasa ndaye kuntu reka rero duhe nimero zawe hanyuma nkwifurize kuzagirirwa neza n'Imana kuruta uko uri uyu munsi. David yaravuze ngo twishimisha ibyishimo biruta iminsi watubabarijemo. Imana igigira uri kigahindukira ibibazo byose wowe nabyo n'ibigeragezo no kubabara n'agahinda ikabihinduramo ibyishimo ku buryo utiboka n'ubuzima wanyuzemo. Nibyo nkwifurije rero duhe nimero zawe hanyuma dusoze Imana iguhe umugisha. Yego namwe murakoze nimero yanjye 078 45 32 198. Yego urakoze cyane reka dusoze tuvuga ngo Mana data twese uri mu ijuru ngushimiye cyane ko wabanye natwe ngushimiye ikiganiro cyiza twagize ndakwinginga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo nungukire muri iki kiganiro isimbi aru yungukire muri iki kiganiro hanyuma n'umuntu wese wadukurikiye yungukire muri iki kiganiro bitume yongera gutekereza ku buzima arushaho kwegera Imana mu buryo bumwe ndetse n'ubundi buryo ngushimiye cyane ko abanye natwe komeza kugira neza isimbi umubare umubabaro mu izina rya Yesu kuko Bibiliya ivuga ngo uhindukire umare umubabaro uhindukire mwami umare umubabaro isimbi umugirire neza mu buzima bwe bwa buri munsi akubanza imbere kuko ari wowe byose ku buzima bwacu ngushimiye cyane ko wagize neza nsenze gutyo mu izina rya Yesu Kristo amen.